Umusirikare agize atya arya amafaranga y'umukobwa amubeshya urukundo arangije aramujugunya ariko se noneho ko birangiye abaye umurinzi we escort imagine vous muti byagenze bite intobo TV Rwanda online turabakunda cyane tubagezaho byinshi byinshi byiza bishobora kubaruhura mu buzima busanzwe ariko tubaha n'amasomo yahindura ubuzima isi iragenda igana ahabi turashaka ko byibura tugira gake agakeregeshwa ku muti twatanga abantu basubire ibuntu muti byagenze bite rero kora subscribe like ndetse na share Nzemana Evodinzevo arabakunda cyane umuhungu w'umusirikare yakundanye n'umukobwa ko natangiye bibabwira umukobwa nawe akamukunda cyane umuhungu nawe akabibona ariko igihe kigeze umuhungu ashaka guhemukira uwo mukobwa kuko byageze nyine bakajya kugangura umukobwa ntimuberanye n'iki aho murabazi iyo bari kumwe n'abandi bavuga ku mashuti yabo icyo umuhungu yabwiraga rero ati uriya mukobwa afite amafaranga kandi murabizi amafaranga mpembwa ntago ari menshi ninkoresha ariya mukobwa nzagera ku byo nifuza byinshi bakamubwira ati ariko se ntago muberanye rwose umuhungu aravuga ati sinamureka ntamuririye kuri aya mafaranga icyo yakoze ni iki yabeshye umukobwa ama amafaranga ngo bagure ibibanza bagire bubake inzu n'iki ariko byose umuhungu abikora mu mazina ye bigezo ndetse ajugunya wa mukobwa kumujugunya no kujya gute ni ukumureka yikundanira n'uri mukobwa ndetse barangije bajya gutura no muri ya nzu niwe ko iyo nzu yavuye ku mukunzi wa mbere kuri wa mukobwa wa mbere umukobwa yarababaye birumvikana agahinda karamwica ewa anabirwara mera nk'ujunjamye bamujyana kwa ba kanserazi baramu kanseringa igihe kinini ariko aza no kugiraho nyine arabyakira arakira iminsi irashira indi irataha wa mukobwa akajya kurana n'abandi basore ariko agahita abonamo cya gikomere cya mbere abaganga bakomeza kumuba hafi birangira akundanye n'undi musore ha uwo mukobwa rero wamaga nini bivuga mu byumvuko nguko wagira ngo bari bamuroze abarashe umusore nawe bakundanye yari umusirikare mukura n'uwo musore ariko rwari umusirikare yari umusirikare w'umuyobozi ukomeye ndetse n'ahantu igihe kiranagera baza kubana nk'umugore n'umugabo barasezeranye abasirikare bakomeye ndabashohoje burya mu basirikare bakomeye muzi ko baba bafite abandi basirikare babakorera kwa amayisikoti abarinzi bitewe gese n'umwanya ufite n'uwo rero bakimara kubana ndetse ntibyarangira aho ngaho umugabo yazamuye mu ntera ahabwa n'akandi kazi none kanisumbuyeho none ayobora ikigo kinazwe ntari buvuge mu byo yagombaga guhabwa n'ubundi hakaba harimo kongererwa n'umubare w'abashinzwe umutekano hari uwe ndetse no kumurindira urugo iwe mu rugo n'abazajya baherekeza umugore we yajya ku isoko yajya hehe yajya gusura abagize umuryango we ibintu nk'ibyo ngibyo urumva ni umusirikare utoroshye aha umugore rero yatunguwe n'iki yatunguwe no gusanga mu bashinzwe umutekano babageneye harimo na wa musore bigeze gukundana kera ndetse yari yataramwibagirwa pe akaza kumuhemukira umusore nawe yibonye amera nk'ukubiswe n'inkuba abura aho arigitira uburyo abasirikare bafite umutima ukomeye nyine yihagaze nk'umusirikare umugore yaramubabariye cyane ko yari yariboneye igisubizo nyine yabonye umugabo wundi mwiza unamukunda ariko umusore nubwo navuga ko abasirikare bagira umutima ukomeye ha kubona amahoro byaranze neza burundu akajya aherekeza nyirabuja agacunga umutekano we n'urugo ariko buri gihe agahora yibwa ko uwo umubereye nyirabuja yigeze kuba umukunzi we akibuka uburyo yamuhemukiye n'amarira yamuririye yamusaba ati wambabare ati nagukoreye igituma umpemukira bigeze aho ni amafaranga yanjye yose ubinya muri banki nguza amafaranga unteje iki ewandi akajya abika ibyo byose isoni n'ikimwaro bikamwica akumva akazi yakareka ariko uyu mubyara gisirikare nyine wa mutima ukomeye akihagararaho kamagesha
umuntu burya aba ari umuntu igihe cyaje kugera umusore kwihangana biramunanira, kurumva kubyuka buri gihe ubona wa muntu wahemukiye niyo waba uvuga ngo ukoze mu kiso ufite umutima wibuye ko simbizi, yumvaga aho kwicwa n'agahinda ndetse n'ingingimira ku mutima yareka akazi, ariko kandi ntiyari kubyiha ko kureka akazi atari kubyemererwa, maze atangira kujya arwara umutima akabura amahoro. Birumvikana uburwayi bukomeye bimuviramo uburwayi bukomeye agahora ashirakurika biza no kurangira A1 ya umutima warateye gutya ashiduka aguye igihumure aruma aruma byakuma pe. Bajyana kwa muganga barahungiza biranga, urumva ni nyirabuja nawe urumva yaragiye ajyayo. Burya abaganga barakora barasana ngo iminsi ikicuma, baje kumushitura arongera aba muzima kwa agarura ubuntu, ariko mu gukanguka asanga na nyirabuja aho ngaho arongera avuza induru bati bigenze bite n'iki. Nyirabuja arasohoka abaganga barakomeza barakomakoma irangije nu wa musore icyo yabwiye abari aho ngaho n'umuganga ati mumbabarire mumbwirire uriya mabuja aze musabe imbabazi udatsenye ku buja wuye, bati wa mama wari uri hariya mu kanya. Ubwo baragiye baramureba baramubura bahamagara afande bati wa musore yari yakangutse, bati ariko twashakaga ko ahurana na nyirabuja ngo hari ibyo ashaka kumubwira. Afande nawe ati reka muzane barazana. Umusore icyo yakoze ni iki? Urumva iki gihe cyose babanye umugabo we cyangwa se uwo afande sebuja ibyo bintiza bijyamo, nta n'ubwo n'umugore yeza arabimubwira, gusa umugore yeza kubwira umuhungu ati warampemukiye ariko njyewe uriya narakubabare byararangiye. Urumva hari igihe umuntu aguha imbabazi ntuzakire bimwe byo kwihagararaho nyine ukumva biraho. Niba umuntu aguha imbabazi zakire, nuzakira nibwo uzakira. Uri uwo musore rero byabayeho ngaho izo mbabazi ntiyazakira agahora nyine afite iyo kidodo n'iki, nibyo byatumye nyine n'ubundi adakiraza kurwara bigera naho ngaho. Uwagize Imana abona na afandaraje umudamu n'abandi bake bari kumwe, umugabo arapfukama ati rero afande wenda umudamu wawe yigeze kumbwira ko yambabariye atari ko ibyacu ni story ndende. Amubwira ko byatangiye ati uyu mudamu wawe twize gukundana ari umukobwa nanjye nkiri umusore, gusa ntibyagenze neza kubera ko namuhemukiye naramushutse ajyana muri banki yaka amafaranga tugura ikibanza ndanubaka, ariko byose mbikora mu mazina yanjye ndabimurya birarangira nirongora undi mugore. Umva rero kubona namuhemukiye cyari kimwe, ariko noneho aho nje gukora iwawe ngasanga ariwe mudamu wawe urumva nta mahoro byampesheje nubwo yambabariye nari narabuze amahoro pe. Nubu nari muri koma ntazi iyo ndi, ibintu bindwaniramo ndimo mbona mpemuka ngira gute. Aho rero ngize Imana nkagaruka mu buzima ndagira ngo rwose noneho nsaba imbabazi, nsaba imbabazi kandi nkomeje mumbabarire mumbabarire pe. Yewe rwose afaye ndagusabye umbabarire nubwo mwamuzimpaye wenda unansabire bampindure njye gukorera ahandi hantu. No wenda mu bushobozi buke nzajya mbona mama uyu mudamu wawe ashake konte, wenda bizaba mu myaka ntazwi izaba ingana mu mafaranga buke nzajya mbona byibura buri kwezi yongera ubufaranga ashyira ku iyo konte yo kugira ngo mpongere cyangwa se ndebe ko naze ikintu ko ntashobora kuzishyura ariya mafaranga, ariko byibura nzagire icyo mba nkora kugira ngo aya mafaranga byibura mbe nyamwishyura. Umugore ati njyewe narakubabariye ibyo kuva wenda ngo ujye gushyiraho ngo ikibazo ngo cy'imyenda ni iki, oya biriya byararangiye naguhaye ari amafaranga byose nabikoze kubera urukundo nagukundaga, ntabwo nari nkugurije ibyo bindi rwose byihorere. Ibyo kuba wenda wakwimura ukajya gukorera ahandi hantu ibyo ni uburenganzira bwawe, umugabo wanjye nawe afite ubushobozi abigukorere, ariko njyewe rwose nta kibazo mfitanye nawe. Afanda ati yaya kuko abagabo bimwe muracyabaho gutyo, ni ukuvuga ngo kumva umugore wanjye abanaga n'igikomere ntabizi waramuririye amafaranga ariza gute ni iki. Umugore ati mugabo mwiza ibyo byihorere ni iby'akahise
niba twarakura iyo rusimbi kubwire nuko urundi narabishyinguye ntago rwose wibi nabijyamo unkunda ukundi nkagukunda ukuri rwose iby'uyu musore cyangwa se iby'uyu mugabo twize kuba inshuti kera n'uburyo yampemukiye n'ubwo umuyobora mu kazi rwose reka tubyihorere. Aha byarangiye rero afande asabiye nyine izindi nzego zibishinzwe wa musore bamukura iwe ndetse banarangije baramureka nyine yigira mu kazi ke baraho bamuhaye imbabazi nyine bisanzwe. Ikibazo ntago ari uko inkuru iba yaragenze gutya cyangwa se ngo umuntu yahemukiye undi akamuha imbabazi cyangwa se iyo uhemukiye umuntu ingaruka ziba izi ngizi nabyo biba ari byo kugira ngo nyine ubyumve kugira ngo nawe ejo wirinde. Mbabwira ko ijambo mbabwira ibitekerezo mbamuha nibyo kugira ngo nawe unyuzemo urebe mbarane n'abandi bantu kuki nahemuka ese umpemukiye mbigenza nte ese ngiye ntanga imbabazi ese byo rangiye mpemutse nshobora gusaba imbabazi ni nk'ibyo ngiye bagira ngo nyine duhindure ubuzima duhindure ubuzima. Hari akandi kantu gashya maze kunguka kitwa meditation kwicara ugatekereza ukitekerezaho ukiyinjiramo ubwawe ese nge ndiho gute mbanye gute n'abandi mbanye gute n'ibidukikije mbanye gute mbanye gute mbanye gute yese ndashaka ikishaka kugera kuki ese koko mbirimo koko niba nshaka kukigeraho ndakuri kugira ngo nkigereho. Yes, ibyo byose ugomba kubikura kuri ya meditation. None iyo meditation ikajyana n'iki no gusenga kandi Imana. Reka ningire ku isomo ryo kuri iyi nkuru rero. Ukora ibyiza ukabisanga imbere kandi wanakora ibibi ukabisanga imbere. Ntugahe mu kubizi kandi ubishaka kuko nta gihe mu kibura ingaruka kandi nta mugisha ushibuka ku gihemo. Turabyumvikana. Nta gihe mu kibura ingaruka kandi nta mugisha ushibuka ku gihemo. Nuramo kubonye umuntu arira amarira menshi kubera wowe. Ntuzashidikanye kwibaza ko nawe hari amarira agutegereje imbere hazaza kuko inabi ntiyuma kandi ntibora. Ha, inabi ni nk'amashashi cyangwa amaparasitike turi kurwanya muri kino gihe. Sibyo byonyine. Nuramuka uhemukiwe cyangwa ukababazwa mu buryo bwa ribwo bwose uzira ubusa. Ntuzihebe kuko Imana ibasha kurwanirira uri mukuri. Ntiyemera ko urukundo n'ubugira neza bitsindwa nubwo bishobora kuzahazwa. Ariko amaherezo n'ibyishimo. Muvandimwe bindahemuka uhoranire ko gushwana kwawe n'umuvandimwe wawe cyangwa inshuti yawe bitaguturukaho kandi nibiba ubyakire ubiture Imana. Burya uba wibikiye imigisha ihebuje iyo mu gihe kizaza. Subiremo ngo bindahemuka uharanire ko gushwana kwawe n'umuvandimwe wawe cyangwa inshuti yawe bitaguturukaho kandi nibiba ubyakire ubiture Imana. Buryo uba wibikiye imigisha ihebuje iyo mu gihe kizaza. Vugutamene muvandimwe. Ngira ngo rero ibyo mbabwira ni ibintu biba byumvikana n'utuntu mba ngenda mbasomera hirya no hino n'utwo mba ngenda ntekereza byose nkagenda mbihuzahuza bikabyaramo ikintu. Icyo nifuza ku Ntobo TV Rwanda Online nuko nyine utu tuntu tuba turimo ubwenge tuduhererekanya tukagera ku bantu benshi. Uko bigenda bigira ku bantu benshi tera tuzamuka niko tujya tubona n'abatunganira benshi none izo nyunganizi zigatuma tugira byinshi bigira no binigiye n'imbere kurushaho kugira ngo umuryango wacu waguke kandi uri mwiza. Yes, ibi ndabivugira nk'umukanya narimo numva radio zimwe na zimwe ngena mpindura imirongo nko mu ruhango kumva ngo umugabo yarimo yabwira ribu ngo umugore we ubwo yaravuye mu rugo yisha umugore amunigishije mu supanete arangije aramworosa afata urufunguzo arugira ate aruha umuturanyi ati umugore wanjye hari antu agiye ati naza umumpe urufunguzo kandi umugingashije amwishasha ndamututse ariko ambabarira
urumva ageze kuri Libre rero ababwira ngo size nisha umugore yabatiri mugende urufunguzo rusiye kanaka baragerayo kubasanga umutipe yisha umugore amunigishije supanete bajya mu kindi cyumba asanga arimo afitemo abana umwana w'imyaka cumi n'ibiri cyangwa itatu n'undi mwana w'imyaka icumi baraho ntibazi n'igihe isi yiciye nyina yamwishe mbese mu buryo nta simbizi aho ntabwo yita mu buhanga buri aho ngaho nta buhanga ariko mbonamo bamwe se bamuhoye iki ngo uyu mugore ngo anyakaganga amafaranga ngo menshi ngo yo guhaha kuko aka amafaranga menshi yo guhaha si biguha uburenganzira bwo kumwica harayanyumvira vurema ibyo rero byo gutuma kuba nyine abantu bari aho ngaho badashobora kwicara ngo yitekereze badashobora kwicara ngo yumve nkeneye iki adashobora kwicara ngo yumve ese ndagana he nibyo bituma nyine uzi ari ibintu byo guhubuka atari ko uyu mugore arana ngo uhita ugerwa uhita ukubita uhita wica reka fata akanya ukora meditasiyo ujye uvuga uti kugira ngo mbeho neza kugira ngo mbane neza n'abandi nakora iki ibyo nubitekereza uwo mujinya kuvuga ngo urafata uhita uhondagura bizarangira ntabwo bizakuba meditasiyo ni ko kantu ngiye kujya nibandiraho kujya mbabwira kandi nzi neza ko kazagira umusaruro ewana itekerezeho nurangiza utekereze uburyo ubana n'abandi nurangiza utekereze uburyo wahuza wowe n'abo bandi n'ibidukikije n'imana ubundi usenga imana unayishimire nzeyimana evode nzevo ndabakunda cyane ariko icyo mbisabira nyabona subscribe yo ni ngombwa nyine ubuze ko ugomba kuyikora niba utarayikora ariko noneho n'ibi biganiro byacu bihererekanye bigere ku bantu benshi bashoboka.